Uturanye Uganda Burundi Kongo Kenya Tanzania ndetse nawe imbere mu gihugu amajyepfo amajyaruguru burasirazo burengerazo ndetse no mu mujyi wa Kigali reka nkubwire ko urukundo ugenda utugaragariza kandi ninzira ugenda uduharurira kugira ngo tubashe gucamo twemye dushima Imana n'abantu benshi cyane Imana igi biguhera umugisha kuba warafashe umwanya wawe ukiyabonesha cyangwa se ugakora subscribe kwari kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye mwabantu umwe uyu munsi twicaye ku gasima twicaye ku mabuye turimo turacaca amagambo tujeba icyo twakora tureba ese turakora iki kugira ngo ibintu bisubire mu buryo dufite agahinda kenda kuduca umutima especially uyu mubyeyi mama bimeze bite turaho urakomeye turakomeye ariko ntabwo ari cyane wa mwana aracyarwaye sinzi ngiye buryo nabivugamo sinzi n'uburyo nabitekerezamo sibyo gusa burampamya neza ko mu buzima ikintu cyose kibaho gifite impamvu sibyo ikintu cyose kiba mu buzima kiba gifite impamvu kandi hari impamvu nyine biba byemewe ko ibyo bintu biri bube tu sibyo mwarabibonye ejo bundi mu minsi yashize umwana twagize amahirwe ise w'umwana hari tumukura mu gishanga tumukura mu gihuru tumukura ku gasozi turavuga duti ntago turi bumufate duta tumuhereza mu cyaro atari yakira dufata umwanya tumuzana kwa musaza we wandi wamukuriye ibintu bitari byiza abari habari niyo mpamvu uyu munsi uri kumubona ushobora kwibaza ngo tugiye kuvuga ibiki turi kwiga ku ngamba nyamukuru cyangwa se kucyo twakora kugira ngo uri amukobwa abe yakira njyewe narimaze iminsi ntazahangana bimeze bite byifashe bite aho namusigiye ahangaha ibintu bimeze bite ibintu bimeze nabi Nago bimeze neza ibintu araramenagura ibiki byose amabasa amasafiriya none ejo twatungwe no kubona yanyaye mu isafiriya kuko araziritse pe ariko ari giye birangira ibyo twamuziritse imigozi yayicagaguye nimba afite inzembe nimba akoreshwa n'ibiki byatuye natwe api ariko se nkawe iyo ureba mushiki wawe ari gukora ibyo bintu ari wewe wabikoze intandaro yawe ari byo Ndihora uzuba umwana gahinda yante umwana yane yagahinda nkubize isaha nasize abandi bana mu cyaro nagakwiye kujya kwitaho amatungo iki byose binkeneye ariko rebe ngubu na nubu ndacyara hanga nabuze icyo nakorera uyu mwana kuko umwana ararwaye meze nabi pe biragaragara rega ni ibintu bigaragara noneho nkibaza si umwana nzamujyana hehe ese namujyana kuri abo bavura kinyarwanda namushakira abanyamasengesho ubu ndibaza byaranyobeye jewe najangaha kugira ngo turebere hamwe icyo twakora sibyo kugira ngo turebere hamwe icyo twakora nimba umwana akwiye kujyanwa ku muganga cyangwa akwiye kujyanwa mu rusengero jewe ndagira ngo mumpe amakuru ese mubona nta kintu gihinduka nyuma y'iho tumukure mu gishanga tukamuzana hanga wapi nagenduka ubwo byagihinduke ewe anabirushaho kuzamuka cyo nakikubya nk'irijoro twaraye twicaye wa mugabo twaraye twicaye n'ubu bitotsi biratwisha ariko muri njyewe ikuntu meze ubwanjye sinye kweshya ahubwo mbona nanjye nzasaranga murenze uko ndabona ukuntu amenagura ibintu imyenda agakuramo akajugunya nanjye ubwanjye nkumva muri njye nareba na mama unyice iruhande akabaye ari mu cyaro
ari kumwe n'umugabo we bafatanya bwo hinga byose se sagahinda wanteye nange birambabaje agahinda wanteye wowe ngikandirira mu maso itaza kunkorera ishyano ako nakoza amahano ara namano nakoza komeye wenda ku ruhare rwawe ushobora kuba wumva ibyo bintu bishobora kuba byoroshye ariko ni ibintu bikomeye sibyo birana dukomereye cyane aho nk'umubyeyi sinzi icyo tekereza ku mwana wawe nge nk'umubyeyi yo gukora birabe nge nk'umubyeyi nta kindi kintu nakora papa we urabona twamaze kumukuraho yarari papa wabona ko twese tutaguma Kigali aragenda abagiye mu cyaro ariko biradukomereye birankomereye cyane kuko nawe ubwe mu cyaro aho nta na kimwe yakwifasha ari wenyine uyu mwana rero gahunda ukuntu ibintu bimeze nge ndabona ngiye kumushaka umuntu wamusengera byakwanga yego hajya gushaka abavuzi ba kinyarwanda uhiriye mu nzu nta adapfunda imitwe ibyo byo ndabyumva uhiriye mu nzu nta adapfunda imitwe ariko ari buri arega hari kuvuza umuntu ubyemera cyangwa se hari gusengera umuntu ubyemera nimba umuntu bigeze kuri level yo kuba mwamuzirikira mu nzu sibyo nge nabonye nk'ahantu mwamuzirikiye ndavuga ati ibi bintu koko nubundi mbona ubwe aracyari trauma yaramurenze sibyo arayifite ndee nibaza se byase bizamuriramo ibindi bibazo by'amadayimoni byase bigenda bite kugira ngo umuntu ahitamera kuri oya kwiyakira byaramunaniye kwiyakira byaramunaniye yatekereza ibintu byamubayeho noneho no kumbona mu maso ye munce mushyira ibiryo bisaba gusunika no kunyuza musyuru ntabwo yamugera imbere kuko mugeze ibandi yanjye kuko we ntashaka no kumureba sibyo Nyeje mu ndacibiziriko yaranyiciye munzu. Agahinda karanyica ari mama karamwica. Burya rero ni umuntu yabafite abadayimoni atari no kubyemera ko bamusengera. Nubundi nta muntu urwaye wemera ko bamusengera. Akesha ababihakana. Nzaza n'umuntu umusenga nziko imbaraga z'Imana zikora kandi ndayizera. Nziko uriya mwana ashobora kuzakira. Arayizera surabizi ni Imana nibe zamukizaho. None se Imana niyo yugerageje kumuganiriza. Cyangwa byakunda abahereza time mu kaganda. Iyo ugerageje kumuganiriza wumva ibitekerezo bye bimeze bite. Oya nta kintu nakizima aduha. Kwebwe nta kintu kizima bavuga ngo araduha. Uretse kumuganiriza ukumbere kukubwira ibintu biterekeranye nkuko cyagiye anyihakanaga ngo sindi nyina. Ubuse bwo yamenye kuri mama we. Rimwe arabimenya ubundi ntabimenya ubwo ni ibintu by'uruvange nyine urumva ko nabadatuje. Twabuze icyo twakora pe. Ahubwo se wowe watugiriye inama twamujyana kumusengera. Naje kugira ngo turebere hamwe icyo twakora. Kubera ko nubwo bimeze gutya uyu yakoze amakosa kurongora mushitaza. Oya mureke uyu nguyu uyu yane yagahindiye ntago nyimutaho umwanya cyane kuko nabonye nange nasara. Mama sinagusabye imbabazi. Oya. Oya kuko ntabwo naguta. Imbabazi ni kimwe. Ntago namutaho. Kwereka tureke guhanga amaso ibyashize cyangwa se hashize. Eh yego. Reka turebe ku kintu cyadufasha. Ku kintu twakora uyu munsi kugira ngo uri amwana abashe kugira ute abashe gukira abashe kumera neza abashe kongera kugarura ubwonko kugiye abashe kongera gutekereza neza sibyo hari inzira ebyiri hari inzira kuba twamujyana ku muganga cyangwa inzira kumusengeshereza ariko njyewe nizera imbaraga z'Imana kurusha izindi nange rwose ndazizera pe ndazizera ko zakiza uriya mwana ntabwo nzizera ijana ku ijana bamujyanye se mu bavuzi ba gakondo bakamusengera bakamuterekera wenda ko yakira gatuzo aho yimiterekera imiterekera iwacu ntawe twigeze tugira uzamujyane bamuterekera ariko wintera umujinya kuko n'ubundi byose ni wowe ugomba kumenya ibyo kwangu barasenga simbishaka mujyane bamuterekere bamushyire nimba baba nabo bakoresha andi madayimoni wenda bashyiramo andi wenda agatuza yagera ni menshi amujyama menshi agatuza sibyo kusenga oya nta musore muvandi wowe urumva igitekerezo cyawe igitekerezo ni ukumujyana mu bavuzi ba gakondo nge ntabwo ariko mbyumva ntabwo ariko mbyumva nanjye ntabwo nemeranywa nawe ati kubera iki oya bagomba kubanza bakamusengera Imana niyo ya mbere ni yibanze si utangiye ibi ayo yakoze nakoze kusa ariko wagiye utuza ibi byose kari wowe wabiteye ibi byose si wowe wabiteye ahangaha ndahishyura sikuru umusazi reka aza kumbe yongera yirukanka ce nibyo nibyarimo hafi uri muzima nimba nari muzima mfata unjyana indera nono hajyana indera tuza turebe umwanzuro w'icyo twakora wowe ibintu nawe murimo gupanga ngo uri muzima wowe bumva nubwo ndi muzima nanjye ubwanjye nago numva harimo akantu uriya mwana uri kumundusha imbabazi kurusha ibyo wamukoreye nga nimba mwaje mwana bipanze cyangwa mwana ipanikiwe ndabyanze ni mu bavuzi ba gakondo
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si wabonye ukuntu mushiki wanjye yabaye rwonye ramiramba yafite kwere biziriko baba bamuzitse mama sujyana kamuzirika kuyada komeza kumenagura ibintu rwa rubero narugiyemo numva ndushakana narukunze none utangiye kurwangiza ahubwo se ubone muzima urambira ko ari ubuzima buri uramufatuka namukije winkoraho bro genda winkoraho urumva iki se winkoraho ko numva zutangiye kuza nakubwiye ngo winkoraho dore none n'umukore ndebe kinjira mu kinga ma akose mwirwanda akose ngo ibi ngibi Mama, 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 M
Mwatu wa mkinga. Mwana kana hapa gari muzima. Wenda na wea ajira aga tuza. Aliko su. Mwaba anumirero. Jewe. Sibijo. Uyumana. Nwenye mustaza abu gawanyakwe. Ubu se nonza ajira neko koko. Nza ajira. Una sura ubu nataru mustaza. Ubu na akorichi na unehubu ndakorichi. Urama nataru mustaza. Kapatina telefone nanya kwa kumitana. Jee ni mbani ye mejengu mba kusiri minu mjose kumurongo kandi wikati kumurongo. Huko wabijaga kwe kujahu. Deka kamera maa kuro kamera. Mawa nungu njeje kusha kumuru. Se njeru nunga na umu kuoga. Netenu la mungu kukona hagari muzimu. Mumbaware kubijo mwuzi. Mumbaware kubijo mwuzi. Na kujena lisa nguan kwanu. Nirangaje umwana w'umusore arafata mushiki wake amufata ku ngufu. Oya birumvikana yamaka kufata ku ngufu akazana rangaje nkiri agashaka kumena abantu hamaze mumbabare mbasabye mbabazi pe ntago ngewe ubugome ntago ibintu najyaga mbigira mumbabare mbasabye mbabazi reka cyangwa kuburyo umwana sengesherezwa mama wamusubize kwa muganga Simon wampera umugisha baye.